apeli ibyo yabanje kuvuga iravuga iti mwavuze ko indege itazazima nubu ntirazima muvuga ko ibikombe bimwe uretse gato iti muvuga ko ibikombe bimwe nabitwaye mubishidikanya ibyo byo ariko nabyo biracyashidikanya ibyo byo ntagihinduka ibyo bireke ati bigezweho rero muvuga ko ducenye nta kintu dufite tugura abakinnyi bashaje ati tugura abakinnyi amakipe adashaka turaje tugura abakina amakipe y'ibihugu oye burayi kamperi umwaka w'amavugurura turi mu mwaka w'ibigezweho ibyashaje mu mwaka ushize twarabindikiranyijwe bitewe n'uko twari tukijya ku buyobozi tugenda tugenza amaguru makeya tugenda biguru ntege n'abanyamahanga twabimenya dusa n'abatinze tugura twiruka nta n'ubwo aho amafaranga abitse hose twari tuhazi none gasi rero mbere y'uko bisingiza mbere yo kwivuga amasanduku abitsemo amafaranga yose mbere yo kwivuga gutyo bamenye wabitse mbere yo kwivuga gutyo utubati twose barajagajaze bamenya mbere y'uko nawe tuyijyaho cyane sibyo banza wifurije isabukuru nziza ubushuti wawe CDS fande mbaraga muganga wambonye ko ifoto iteretseho bishop ya nabizi kajya dukurikirana yego surame mukeye cyane icyo kintu nikibohereyeho mbere yo kubwira abatanazi Faustine anaririmba cyane ajya muri mpamparampampa akaba yamuririmbira ati joyeuse anniversaire urumva rero isabukuru nziza kuri we ubwo tumwifuriza kuza kugira iminsi myiza naza kwiyakira wenda yibuke nk'uko wakundi yakwibutse cyagiye kwirayiti urumva ubwo rekwesa aya mwifuriza isabukuru uramubwire ko ikipe akunda iri mu bihe byiza nawe byishimiye bijyanye nawe ukamurarira ubu se wari bukwibuke nk'umwape ngeranyibuke njya kumvugira aho ngaho urumva rero ariko turakwifuriza kuri we kabisa turakwifuriza mugenzi wacu twita imana jean claude nawe yayigize ngo nawe ko abantu bari kugira amasabukuru cyanira na kerere yari yayigize bari no kuyagira mu bihe byiza bari no kuyagira mu bihe byiza nako mukongere iyo rero bahita nyamukandagira mu kibuga ubwo abantu tuganire tujye kwigana bazamuka amafoto bazamuka tugende bayiganire mu bintu bijyanye na aniveriseri hari ikintu kijya kiba ubwo bishopu ndarabanagaho n'ayo mafoto n'iki ariko mbibarize muri izo za aniveriseri wenda reka dufate urugero nko kubita imana wacu tubanze umukase retse gato rero ni dasa abanza mbwire ndaje mpite nkubwira uwo duheraho wenda gusa ni transfer za peri nyine mvuze nkayita imana wacu nkivugira na kerere wacu uwo mukuru we nkirinda kubicokoza ubundi uwageze aniveriseri niwe usengera abayizihiza baramusengerera bigenda bite kuko ahita imana we na kerere bo n'abanjye mumbwire icyo ikirakorwa namwe iyo ari mukuru famiye irabitegura ayo uko yabangana kose uramusengera wese ntacyo none si imyaka ko ariyo n'iyange ariko uri kumufasha none se umuntu uko akora ubukwe bwe muba muzasangira umusaza neza umuntu yakoze ubukwe bw'ejo bundi watwereraga uyu muntu yakoze ubukwe uramutwereraga tuzasangira ni ukumufasha gusaza neza uko imyaka igenda umugenda kugira ngo ibihagaze so ngaho nguko rero duhere muri gana duhere nyine muri gana nakubwiye nti turahera gana harya uhita ngo iki akara saka duhere mu gihugu cya gana rero biravugwa ko apel nako si ibivugwa mu itangazaji afite icyo bita idonido umwana ngo ntabwo ari nka bya bindi muri cya kiganda cye ngo ni akatari komfumfu ayadafite umukuru ngo ntabwo ari nka bya bindi yajyaga apfupfunyuraho ibintu by'ibitaransiferi byo mu bicanga n'epfiriya mu biceke no mu bikimbo ubu ngo taransiferi noneho yapfupfunyuye zigomba guhita zinaba iseka ryo ngo nawe tubwira abakinnyi benshi turatuvanga ndababwira ko abantu ba maneja ba aperi bazengurutse ibihugu mukajya mubwira se ko batereka n'intwaro
ariko rero hari akantu gobetsemo kagaze kakira mu n'umurindi natangiranye ngo hari igihe zitanaba uza izi ngizi hari imizi izo nkubwira ngo zararangiye basigaye kumanuka hari izisigaye ariko twahereye kuri Ridani izindi noneho zazindi kwa kundi tugenda tunyuzamo itorosi wayabwimukaseri kuko niyo abanje yego niyo tugiye guheraho uyu nguyu ni wo muri Ghana Bishop abanze amuha amafoto abiringanize urumva twanagiye tumujyeho Bishop ari tayari we aramufite uyu mwasanzwe ni kuryongoreraho ejo buriya wasanzwe urimo kuryongoreraho witwa Saidu Saidu ariko se twahereye kuri uyu Dawuda era kuri Saidu Dawuda kamara Dawuda uyu byarangiye igisigaye yagomba kuza ariko yategereje mugenzi we sibyo yampaye nkanjye ni kontineri kontineri baramanuka uko harya baranakubwiye batatu baba nyamara wibaze rimwe nanyere ndabwaje nyuma ni kafoteka yari kontineri ivuye marawi ikipe y'igihugu kafoteka yakina afurika buri kabiri Victor Nyirenda kafoteka suzumererwa umunyarwanda bita Didier wabambwiye ati nkuranye nabo hariya muri marawi bita Didier kabisa musore wawe ushojejeho ni muri bret Victor Nyirenda nawe yavuze ati turaza ndakubwiye ngo package iva muri shampiyona Ghana ni batatu muha bavuyemo babiri b'abanyagana n'umwe mu Cote d'Ivoire ariko we bitarakunda ijana ku ijana shyira amakano cyondo seka ryo hari ikipe ikomeye imushaka ndaje no kohereza n'ibinyamakuru umunsi nabwe yahinduye amajonaraye ufite icyo bita imibare n'ibimenyetso nabanza ashyiraho ifoto y'uwo muntu ibyo bakoze muri sezo n'ibyo bavugwaho noneho turagukizwa n'ukira ubwo rero ariko ubwo twahereye kuri Saidu Dawuda ngo ni umukiri wo hagati kandi noneho uri kugura bakiri batoya numiwe 23 y'amavuko ngo ni ikipe y'igihugu ya Ghana yabateye imyaka 23 ni umukaseri wakinaga ikipe yitwa Samaritaxi yatwaye shampiyona yavutse 96 ikipe ni shampiyona yabo ya mbere itwaye mu buzima bwayo ikaba ikipe rero ku munsi wa nyuma yatsinze ikipe yitwa Accra Lions Football Club ibitego 2-0 scouting wa APR Football Club yagiye muri icyo cyaro cyako gakipe mu burengerazuba bwa Ghana yagenze amasaha 10 yagiye Musanze ho muri Ghana yaho yarenze Musanze amasaha 10 yagiye kwa Espoir ho yagiye Rusizi ho muri Ghana mu gacyaro ka urumva agiye kureba uno mukinnyi kugira ngo arebe bwa nyuma uyu mukinnyi ateye ate kuko registre yaramubonye uyu umuscout amureba match ebyiri yakara aravuga ati ibi ni ibibuga byiza reka tujye no kunabira kuko araho tuzahura n'intabire urumva aramureba arangiza akomfirima aravuga ati umukaseri namubonye ni uyu nguyu aho rero yagiye uyu nguyu uriho mwere gukomeza kujajaba araho yagiye yitwaga Sami Lombwa ni mu gacyaro kitwa Sami Lombwa ni ikipe yakiniye yakinaga n'ikipe yitwa Accra Lions ako gakipe kari muri karitsiye imwe ni ikipe ya Santi Kokoto ndetse na Hato Foko bimeze nk'inyama zishyushye ubwo se ni kumasi ni muri karitsiye ya kumasi ariko hirya nabo ubwo rero yaramurebye aramubenguka arangira avuga ati tubonye kizigenza tubonye umukinnyi hagati bagenda bahinduranya amafoto bashyiraho n'ikipe y'igihugu yambaye yamuhaye rwose naho yambaye udukositime rwose ni muri zagara zirangiye aryoshye noneho Faustin nwaye inkuru ya nyuma unamusomere muretse gato tubanze tumusesengure nyine ubanze umusome n'inkuru yamwanditswe ariko harabonye ko ngo yatsinze n'ibitego bitatu yatsinze ibitego bitatu bagatanga n'utuwasisi ntibari tunga eshanu n'imikino yatsinye shampiyona Ghana yakinnye imikino 28 mu mikino 34 akaba ari umukaseri ni umukaseri utajya kuvuga ngo ibitego byinshi umukaseri akazi ke nako kurinda kujya gutsinda kandi ikipe niba yaratwaye igikombe akaba yarakinnye imikino 28 muri 33 nyine wumva yasibye itandatu yego wa wundi abaswa yonyine baba ngo ni kiwungo mu kabaji
no no kiwungu mkavaji poste kari ejo bundi gikombe maze kwitwara urumva amaze gutwara igikombe yatembereje igikombe mu cyaro cy'iwabo baravuga ngo hano hari inkuru yanditswe tariki ya 22 zo ku kwezi ejo bundi but Ghana Premier League champion Seydou Daouda gets a hero welcome in hometown mugacyaro kiwabo rwose n'ama video hasubaza kuyibona rwose abaturage bavuze udukoko ariko bakanongera akantu ngo Daouda played a key role in Somatex League title ati yagize uruhare runini rutaziguye mu gutwara igikombe cya shampiyona muri ako gakipe kagahesha shampiyona bakongeraho bati the 23-year-old central midfielder registered 3 goals and 5 assists in 28 league appearances uwo mukinnyi wo hagati yatsinze ibitego bitatu anatanga assist cyangwa se atanga inyungu muri iyo assist rega ni inyunganizi zitubyara ibitego byari bitego shanu ari kumwe na ba mudugudu ari kumwe na bakuru b'isiporo bose musingiza ati wahaye igikombe ikipe muri parikeza abajyanama b'ubuzima bamarayika muri nzira bamarayika bamutsemo urugo ntabwo ubwiye ngo ndakunze So yumvikanye na APR byarangiye yumvikanye na APR imyaka ibiri ategejwe kuza gukora test medical ariko ibi ndabikunda nanone urumva yamara kuyitsinda urumva nka nk'ibyo ngibyo ako gakipe se ntumbwire ngo nako mu gacyaro yariye ikipe yo mu cyaro rwose itsitwaye igikombe nk'abo bakinnyi bakajya wamubera ni kuganira nabo mu midugudu bakajya kwereka igikombe bagati umwana wacu yatwaye igikombe urarenga baruboneka atwaye igikombe cya pera bari kumva gitwarikira mu ruzi bakakimena nk'amazi kandi papa we n'umufana wa pera abana abantu babyeyi bari abafana bose ba pera bakamwakira none se niba wabibonye uriya kaboyi wo muri reyo siporo y'abagore cyane wo mu cyaro wabibonye uriya mwamwakira ni cyo umunyamwesha ugahita wigira umunyamujyi ntawe uruvuga iki kigali jyana igikombe iwanyu niba pasiyanse usinya ikipe nka polisi manuka niba uri wa nyari cyangugu sibyo umanuka ukubita amahoro wabwiye ati nasinya ikipe ikomeye nka polisi cyangwa ka kana kamaze gutsinda igitego cya etuwari doresite wabonye abanyeshuri byo bagakomeye amashyi mwarimu bose bavuga bati nyura hagati cya reka aba bana bakora imirongo ujye n'unyura hagati cya ubabwira ko uri umwami sha burya niko yiga niko yavugaga murumva rero Leonidas uwo akaba yamaze kugera mu kipe ya APR genda udushyiraho andi mafoto yambaye ikote yambaye imyenda y'ikipe y'igihugu kugira ngo bataza kuvuga ngo nahimbye yari kuba yabaterenga imyaka 23 makumyabiri yose se kipe y'igihugu yose ni ikipe y'igihugu akaba rero ndasi ujyamo n'uwo bwegana kugira ngo bazagabanye imyaka kuko ubushize barapfunyitwe bamuzeho akazi baraje urumva ubwo bishop turinganiza nyine ujyana ufite amafoto ubu rero urabona ko ari umusore imyaka ibiri y'amasezerano arayisinya muri APR football club ya APR hari abandi banyagana yigeze igira APR inyagana APR Rayon Sports niyo mperuka bo bakomotore munyagana APR niyo munyagana wa mbere iki uzi ko ari wa mbere ni wa mbere ni munyagana wa mbere ni wa mbere rwose uzi ko ari munyagana wa mbere mateka yayo cyane wowe wa mbere ni cyo agiye kugita akunze kujyamo ntabwo rero agiye ariko urabona ko abasikawuti yagabye batangiye gukora akazi yabanje kubengukwa na regisi regisi araza aramuvuga yagezeyo se njyewe akantu nishimiye icya mbere ni uko iyo myaka ari mikeya 23 bakaba rwose ubona koko noneho wanabyandika abantu bashingize batwaye igikombe nubwo nyine wenda atarajya mu kiwanja ushaka kugaha inka yingaye ibyicaro byayo atagira igicebe cyayo nubwo nanone APR yakagombye no kwibuka abacu batarengeje iyo myaka 23 byo kuzamura itara z'ibindi zitandaganda ariko zahawe umwanya niba zarawupfushe ubusa babonye amafaranga bamuhaye miliyoni 100 zijyanye bakajya kuyagura kedi yazijyanye abandi bayaguramo amatungo yo mu rugo bajya kuyaragira niba umwana yajyanye mu giturage igikombe wabo
baramusibira nanjye koko nkugarukira APR ibintu byari bikwiye yagasuzuguro kabakiye abanyarwanda hirya muyajyana mu bagore mukiri batoye reka rero yihere n'abandi bafite impano bayitwa bagirera bazamuye Israel mwiza w'i Kigali bakabereye umurye yego nubwo se rumva abandi bakajya batamikamo n'ibimuye oya nihinduke nanjye ndagukigira ahubwo umwana w'umunyarwanda uzashobora ukashoboye nashobora bazamukubita nayo ifaranga kandi nabo narirya nabi nyina nabo zabiza nyina zamwana mwemere nyina oya hari wode ba Dennis basigaye baraho bakabya ngo uyu mukinyi turamutabare zese sha ko giye yakoraga ikipe yamuhembaga iyo zatabare yundi yatabaye yundi niba yarasesaguye hari ahantu yacanye ibiryo kurya abantu bashonje ngo yera tuvuye ngo nawe yigeze gutabara abantu iso hari ijya kureba akavuga ati kandi umwana wanjye uzabimuka muzamuke rero muzamuke rero muzamuke kuri YouTube tujye gushyize igenza noneho mwamubonye rero ugeze abahagaze muri gatandatu ya APR bidahinduta adatsinzwe test medical uyu nguyu Saidu rero ni daga komantere ushyiraho kuri uyu mukinnyi utwaye uzanye igikombe cya champion uyu ni mwiza aracyari muto aje mu mwanya ubushize hazagamo Ruwanga wirukanwe Djibouti uzajye mvuga ati hazagamo sogokuru uwaje umwana we 23 ufite imbaraga ndetse ukamubwira n'amazina kugira ngo twagiye kwindi ntwaro bishop atabirimo neza yabirimo neza niyo mpamvu nakubwiye ngo bishop yaje afite amashagaga ari muri forume aba ari muri forume natwe turi muri forume kandi bishop iyo tuzamuka nabo bazamuka bayishimye iyo abona ikiganiro kiri mu kugenda bayishimye twageze rero kuba bita nde kugira ngo bishop wese umwape ntabwo tujya mu byarera byenda zamura duke duke twageze kwitwa nde rero twageze kuri kizigenza none dasi yamwumvise aravuga se ubu ni ubeshya ubu ntabwo nabeshye yariye imirimo iyo taransiferi nayo uzamure iraba cyangwa ariko mutangaza gusa nibaza izi direde arazizana ishyari arazikinisha kuko na ba baka basigaye baramanuye imikino anyibukije bita mukandira akwibukije taye y'ubundi ukuntu ameze taye neza nka Odhiambo Moses wakina hehe kuri kangahe uyu yitwa Richford genda neza ugenda neza Richmond nawe niyo mpamvu nakuretse ngo uvuge neza Richmond Lamptey urumva ko waba wabwira uti nzajya mbaha amakuru ni nko kurya ifi mwe kujonjora mu magufwa niwo bita Richmond Lamptey uyu iri zina Lamptey abantu babanze baryumve ni iry'abanyagana uko wumva atareka Lamptey ukinira Brighton hano ni kuba Joseph Lamptey nawe ntibuka aho akinira nyina aha ryo ni izina ry'abakinnyi b'abanyagana uyu rero nanjye namubonye ibizunga biranza navuga ati uyu mukinnyi ukina ikipe yambaye amubanda ahangaha yari kapiteni wungirije aha nimero 19 na Madrid ariyo ngo yari kapiteni wa Santico Santico ariko n'ubundi kizitoragurira Santico Kotoko akaba uyu nguyu ni umwe mu bakinnyi bahamagawe muri Ghana mu ikipe y'igihugu ya 2024 igikombe cya Afurika akaba afite imyaka 27 y'amavuko mu ikipe yiwe yarayimazemo imyaka 3 akaba ashoje amasezerano APR yahise imusamira hejuru ebana yageze iramureba baravuga ati ubwo nawe ntwara pasi ubona ni uyu mugabo uzivasi wowe akinyewe bigwere kangahe akinyewe watakashwa gukina 10 cyangwa 8 ubwo nawe ndasomatiko ye ndaje ndaziguha oya nayigeze yanditseho maestro wo mwita maestro na gatya bindi bazo himba ukabya ni maestro wundi waje muri Kiyovu oya maestro na gatya bindi nabo bakoresha ariko mwita maestro wabo yarafite urutako abantu bose baragira bati midfield maestro Richmond Lamptey umukinnyi wo hagati Richmond Lamptey
dispersed to pathways with Asante Kotoko after mutually agreeing with the Ghanaian giant to terminate his contract. Agiye gutandukana n'ikipe ya Asante Kotoko nyuma y'ubwumvikane yagiranye n'iyo kipe ye rwo gusesera amasezerano. The 27-year-old midfielder is set to embark on a fresh chapter as he prepares to bid farewell to the club. Uyu mukinnyi w'imyaka 27 agiye gutangira ubundi buzima yitegura gusezera ikipe yararimo. Iyo niyo ariko bakongeraho none no kugira ngo abantu bumve ko umukinnyi aperezanye baravuga ngo a key figure in the Black Stars squad during the 2024 African Cup of Nations, Lamped aims to secure a new club before the commencement of the upcoming season. Ubwo rero bita bintera kujya kureba se koko si ibyo babeshye cyangwa sibyo mutangaza babeshya. Ese uyu mukinnyi koko yari ari mu ikipe y'igihugu ya Ghana? Igisubizo ni yes. Yego, yari ari mu ikipe y'igihugu ya Ghana. Abantu bareba squad ya Ghana 2024 mu gikombe cya 2024 CAFCON giheruka kubera muri Cote d'Ivoire. Uyu mugabo ku rutonde rwa Ghana wa mediateri bakina hagati Piera non è wenda nubwo atakiniye ariko yari ari muri urwo rutonde. Ariko mu murebe bamwita Richmond Lamptey, ariko se Nigeria ni ari hafi yo bita Alexander Djiku ku rutonde rwose ruri kuri Wikipedia. Ariko se Nigeria ni siga yamagara umukinnyi wo muri hefu munsi ya Mohamed Kudus. Nyo Faustini yo mola pasi gatara verisa we kano rwose ni nabwo yarahamagaye mu ikipe nkuru rwose. Ubundi iyi kipe ya PR iri kubaka yagombaga kumarana bagomba impamvu nabakubita imyaka ibiri ine umutoza nawe bamukubise iyo myaka njye nari nabageneye ine. Ubwo PR iri kugura neza rwose iri kugura neza wenda mu Rwanda niho yaguze nabikora ko babuze ntabo yabuze abigura. Ariko ahangaha nanjye uyu musore rero kugira ngo abantu babyumve ntabwo mutangazaji niwe wamushyize hanze mbere rwose pe. Ariko si we gusa mutangazaji n'abanyamakuru mu gihugu cya Ghana bahise mutangaza umunyamakuru bazi breakinga cyane bita Mickey Junior n'umunyagana akomeye hano na transfer zo muri Tanzania zigiye zitangaza abantu bakavuga bati kweri kweri ni wowe twadutegereje. Nawe nu aragira ati Richmond Lamptey signs 2-year deal for APR after recently parting ways with Asante Kotoko. Ariko akavuga ati APR also now working to sign one more player from Ghana this week. Ngwira shakundi ubwo nyine ni nuri yana kugira mu kaseri bonda bataramenya urumva baravuga ati ariko fitundi uretse uyu wo mu kaseri ku kinyamakuru The New Times Edmond Okai umugande wundi nawe umunyagana nawe uba mu Rwanda yanditse ko rwose iwo ngo wavugaga byarangiye ahubwo ngo hari uwa gatatu ushobora kuba nawe ugashakamo uyo ariko ya mbere yuko murenga na Tanzania bamushakaga abatanzania baravuga ngo Simba yangu Simba yangu huyu mwe batagaza gato huyu mido na mkubali sana bonge ya mido hapa wamelamba dume modeuji ati mwana uja kwa kutuza nilu mchinyi mwuyo nguja undi na wa muri Tanzania na vugati one of my favorite player I wish I could play for Simba next time ati now I will start following APR now wano mu Tanzania mchinyi nifuza yuko ya kabaya chini ya Simba ya anje aliko ya kabataye chini ya tiburero na anje nje kutanjira nje mkulichira na pe ya higo njino ya agarote kuisoko na atika tuwa itanje mkulichira na mwani bonge la mido na kuke mpase harakabja chane mwono uzibona na maza tanga bataka mu Rwanda bagiye guseba cyangwa mediateri bazakira nawe niyo wahaga imipira mukwara ariko wabaye ureba kuri video tuvuga ureba harya mukwara yatsinze 10 mukwara amaga pasi z'amazi 17 akajya imwe yigwa hejuru kuko hari undi kizigenda bakina na mediane nawe bishobora kurangira
Na usho. Aje. Ariko muri gano munyamwe habataka bakibayo wenda hasigaye habayo abatu. Mukwara ni uriyoboye. Ibazeho mukwara ajya gutegeka muri gano. Urumva? Mhm. Uwariyo kizigenza wundi. Umediateri bakinanaga. Mediane yabo yaryanaga. Mugwe twara tujya utanze mujyane ku buhinga wese ubwo niwasanga dusozuye ngo bishaka. Ubwo ntiwasanga ari wa gatatu bari gushaka nubone shaka gusanga ari wari mu kuvuga ngo ubundi ni mediane yawe aperesha kubagura bombi baze bakore mediane yawe bamenyeranye bamenyeranye ni kuvuga ngo ikagura uyu wo muri Ashanti Kotoko gatute ikagura n'undi wo muri Ashanti Kotoko unawukina wa undi wa FS Samaritex gatandatu baraboneka ko bagatoye oya baraboneka baraboneka bazaboneka nyine bazigira umupira bazicara bige batize mu ntare rero ndase ntuza Faustin bigeze kumubwira ati umugabo yigeze kumubwira niyo bari umuhanzi wicara wige nabagiye kwicara bige oya babatize muri za marine rero bazakinana neza bazakina n'abadafite abasimbura ahubwo witwa ba picu Frodo wari ubunanyaganyaze umugabo Frodo wari wicare baraboneka bagira simbura ahubwo ba picu na baruwanga muhereze nubundi nabonye ibintu byo nibyo bisigaye bigira ba picu na baruwanga bagiye nabonye ibintu by'umupira bisigaye bisaba amategeko bigira amategeko yabyo bimwe bashobora kubivugura bakavugurura ibindi uyu ahubwo isaba ijye gukina mu yindi champion itari iyi byashoboka nabyo reka kwishuka agenda nawe noza nyamara kajya gukina na za champion na za simba hirya ngo na za yanga bwo ukajyawe shafo serika nawe tumuterekeho tujye kuri wa gatatu arashakishwa n'andi makipe kubitemeze kubitaho urumva mutuzanire akina muri iyo kipe banza umurebe Faustin namuguhaye none se kuri iyo nkuru none se ngo uyu niba bazanye uyu ko barakwejo abantu bose bavuga ati baraza ari babiri ndikukubwira bazanye uyu munya Cote d'Ivoire ukina nawe muri Ashanti Kotoko niba bazanye uyu nguyu rampte baramutse bamuzanye kandi waronje amasezerano urya ngo n'umukiri bajya kugura kontra ngo nawe urasoka ko mu gisore cyane eh igisore kwene niba pakomeza uzuwa umunsi niyo stile ye yihuta ni speed ni speed ni ya ashenga arabangutse oya muri video hari ye baba twihutishije oya nyine arabangutse oya tuzamona mu kiwanja fata ikipe zimushaka nawe umanze umve kuko ni iminsi ya gana banditse iyo kiba kuri banditse nk'iminsi ngaye ni iminsi ni iminsi twamugeza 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 yitwa Eric Serge Eric Zenze Serge Eric Zenze Serge Eric Zenze Zese Zese Hey Serge Eric Zese Hagari Nzenze Zese Zese Serge Eric Zese Ano tajya ngo yamuni Nzenze Ntabwo ari Nzenze waho ni Tamwa Nzenze Tamwa Nzenze Zese ni Zese singo wose Ah nguwo Ya kaza nabagandi sinawe iki gikara ce kabisa Ko divuye cyangwa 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 Aperi mira rwana manager nasinziriye nawe yatumye ategereza indege igahinduka ishobora kuza kuwa gatanu cyangwa kuwa kane ejo nijoro atangazaje kwa meze neza ra ndabikubwira kinyo muri aseke niwe watsinze igitego cya sezo muri Ghana but the current three na Bijazeze who secured the Ghana Premier League goal of the season award last year is expected to travel to Casablanca soon to finalize his transfer. Aya wanje na mushaka. Ona wani kimugoye. Urumva nyema bona kubwiye ngo amacenga ndacyafite ariko iminsi bamaze manditse no nkuru. Aperi ngimaze iminsi taryama izamuri faranga buri munsi. Kufose nyama amafaranga ari kuva iyi. Ko narinzi. Urumva? Izamuri faranga. Mutangaza yaratubwiye Aperi ifite konte. Ifite amafaranga. Ihakoze ikipe za Kangara zakwiruka yavuze ati ni muducoko none se si none wa muntu twahuye yagiye muri ibyo bihugu umwe twabuye muzamara muri ku hotel ejo muri cyamara gabura yese cyane ni muzamara yavuze muri gucokoza bakura mbere uyu ibyo muri kuvuga muri gucokoza Maroc bayimushingiye amakipe abanyamakuru byose byo muri Ghana mwabyibone nabiguhaye si binyamakuru byanjye mpimba cyaje nashiraga mu biswahili ukambwira cyangwa ibyo abandi iyo wundi w'umunyazimba bwo kazi ko niko nibisobanuye ko ntabwo nabyemeje ijana ku ijana oya ibyo tubwiye ni ukuri nyine abakinnyi bari kuza
ariko hatagira abahita bikoze iryagacu ngo aperi ngo ya matsinda yari yarabuze atsinda atabwa kanya ikipe nukuyubaka yubaka na yanga yatangiye yubaka urumva kujya muri kamp ariko cyamenye n'abatiza ibindi bizaza abanyamakuru niba nawe mutangaza hajye uri mu munyamakuru bakabije none ndasuce nawe mubwiye bari kugura abakinyara turavuga gena none ndatwarakorana cyamagana ndavuga ikipe igomba kujya muri bakagace gace ibindi bizaza nyuma ikipe ugenda yubaka kuri etape ubu ngubu ni imyaka ibiri ni bato nkuko rero ndasivugaga niba abonamo ko hari utawuhamya sibyo ashobora kubura umukinnyi ashobora no kugurwa akomeye yagera mu gihugu wenda ntibimukunde fagiteri nyinshi ariko icyo umuntu yashimira aperi ni uko iguze abakinnyi bavuye mu makipe atwayemo ibikombe bakinaga bavuye mu makipe y'ibihugu niba umuntu yari yahamagawe muri Ghana ikipe y'igihugu ikomeye bakigaragaza ko wenda bafite niyo myaka mikeya nibuze mu byandiko banamuha igihe se zimwe byanze burya aziziki agera muri Yanga ntabwo sezo ya mbere yitwaye neza bazi itoto baramwicazaga ariko sezo ya kabiri arabikora icyo umuntu rwose agishima aperi kwiguza abakinnyi agaragara bavuye ahantu hazwi kugenda ikora mu myanya itandukanye yose hari ikipe igira gutya ikagura abakinnyi bane bose ubona bakina mu mwanya umuwinga reka tuzamuvuga ejo bose ikajya ivuga ngo ni beza kandi ubona bakina mu mwanya nabyo bizamuvuga ejo amawinga ntakubwiye ni igikubita ejo uzazana umwataka wenda cyangwa ejo uzana umuntu wo kuri kabiri ese ko iyo mfite amafaranga ko nkubwiye ni reka tuzayohereze ese byanze reka tuyamare ese umwana mukuru mukabure cyangwa abyuka narwaye ese upfuye cyangwa abyutse narwaye ejo ese upfuye iyo mubwiye ngo tuzayanywereje ubundi reka tuyacekagure ati byose tujyayeho kuki utari tuvuga ati reka tuyazigame koko urazigama uzigama iki wakubise hasi gace tu disekisitenti dati izi doneti aba harimo abajya bajya mu buyobozi n'abandi ubu nubwo wabona reyo siporo ese ipfuye reyo siporo y'abanyarwanda kubwira abantu ko ariyo tugiye kujyamo nayo imeze neza cyane atagira urira ngo twatinze kuri aperi nayo turayifite ese yajyayo uzagenda mbere yayo rwose kuko yo nayo izajya burya mutanga azajya ushobora kurya inyama undi nawe akarya udushaza cyangwa se akarya utubwisha neza mukabaho mu mucyo harya ukekaguha n'ibinyama ukarwara guhita urya udushaza agakomeza yihagarariye aguseka sinzi cyangwa se yagaziyo nyine mutanga azajya twajya kuri uwo muwinga twajya kuri uwo serije nyine wazana n'uwo muwinga mwe ntabwo dusoza kuri serije nyine urumva serije nyine ntakubwiraga birashoboka ko yaza cyangwa se narakubwiye ni muri taransiferi ikijyanye no kuvuga ngo birashoboka cyangwa biravugwa ibyo ujya ubyemera ni ikipe yamaze kubitangaza ntabwo ugenda aperi yabitangaje ngende mutangaza ajya ubashakira amakuru ubwo tubwiye abantu seyidu dawuda yusufu tubwira na Richmond Rampti ndetse na Eric Serge Zeze iryo zina ariko ryazogezwa neza ariko iyo Raja yagezemo nyine nawe ko Raja irifuza kugaruka ku ruhando rwa Afurika yabaye akangaye Raja si yagiteruye se niyo yagiteruye biragoye Raja niyo yagiteruye igitwaye mangwende nyuma y'uko bayoboye igihe kinini ikipe yabo ariko aperi ngo nayo kwiko Raja yanageze finali y'igikombe cy'igihugu irashaka kubitwara byombi cy'igihugu cyangwa yatsinze umwanya wa gatatu oya bageze finali bose bamanguye ndebe ntibageze finali bazakina ngibyo Casablanca jya rero kuri Mamadou Sy Mamadou Sy umunyamurutaniya wamumashye ntabwo areka mumuhereza bishopu nawe amudushyiriyeho kabisa n'umumortane mpinga ashobora no kumwataka byose mamadu ndabona bamwica ikipe y'igihugu se yigo nyine ariko itari inkuru cyane niya cyane kuko afite imyaka 23 nabo ngira ngo uwo ntiyankanga akina muri iyo kipe akinaga iwabo akina muri kipe bita Nakshot Kings ni umuwinga ariko ashobora kuba ashoboye
kuri video nabonye nabonye sho yakinye na cyane ariko ntabwo ari kuri level nk'iyabanje eh akaba ari na mumuhaye rwose amudutekereho tekereho no mwikije metere imwe na 45 kare kare cyane rwose mureka bagatara kuri umwataka aha bavutse mwaka 2000 ndecyo mvuga video ya nini niyo afite video we ntukayibare ngo nabonye ngo ari umukinyi ngo kuguruka kandi uziko nabo babyegeranyije ubu nawe turanyama ibyiza bakabyeditinga nyine bakaba ari byo mu munyasenegal ukinaho nyine muri Mauritania akaba ikipe ya APR Football Club n'umwe mawinga ishakisha nyuma yuko wa mushuti wari woni dasi ibyo ngo birobera badirika rwose yarimo biranga niyo biranga none dasi yari yamwamaganye ariko si akambu si akambo APR yari imutegereje ariko ngo ikipe zo muri Afurika y'epfo nazo zateyemo nanone nakumeyo nakumeyo ntacyo yazaga gukora si akambo urimo uramuhakana siyakombo twasiyakombo siyakombo Ibrahima wabonye nakirimo nakirimo rwose nguwo rero uyamaze kugeraho profile yiwe nuko nanone Mamadusi utari kumbwira ngo udukorwa aheruka gukora ko siyakombo cyatumye tumunyuzamo ijisho twabonye ahantu ari Mauritania kuyashakamo cyane biragoye biba bikoye kumenya icyo nabonye nuko yari ari muri cani iheruka numva mu kipe y'igihugu ya Mauritania ndetse natsinze ibitego bitatu dore ngo rero n'imibare bati technique strong dribbling ariko nyine icyo rero nidasavuga we ntabwo ari nk'aba twavugaga bavuye mu makipe y'imyaka aka n'amafaranga n'ibi ariko ashobora no kuba ashobora no kuza akabarusharika none se ibyo uvuga ngo bavuye muri izo zaga ntashobora kugera hano bakibonera abatoto b'inyarugenge byo bibahugiramo sarupongo ntiyaje akabesura mu gitondo na nimugoroba sarupongo muzi sezo ya mbere yakunze bataramumenya bamumenya bakamwataka nawe akabataka tugategereza ibitego ko byataka toto bitiga za misi bakavuga twe twitwa ba sarupongo ibitego birashira neza bashaka kubyara umwataka ariko abo babyaranye umwataka wakomeye uzikuriya murima ariko koko ari mubi uziko byamuherekeje no muri Tanzania yagerayo agapfa pepepe nyuma yarangije champion ya mbere yayikinye neza abantu bose bavuga ati sarupongo sarupongo ibitego 12 champion ya covid ije urumva akabongo ngo kaba kari karagudutse cyane uwitwa sadati yamujyanye mu bushinwa aravuga ati se ahubwo tuzaniye igishinwa ikigurishwa gishinwa sadati yitwa amujyanye mu rero n'aba ngaba bashobora kuza bakitunarika mu batoto nyuma y'umwaka ukabona nta kintu kirimo Mamadusi akaza agakora reka umupira ni ugukora burya icya mbere ni ugukora nibyo nyine wa mugani mwabwiraga n'abanyarwanda mukore iyo udakoze niyo waba ufite impano iragenda no gukomve ku mutoza wese injeme ntiyari akomeye bishopu shirani mafoto rwose nshaka kuza ufite aho wanyuze hagaragara kajyana nuko witwara mu myitozo kuhagaze oya na nyuma y'imyitozo ibyo byose rero yamushyize ariko wamubonye umukinnyi si mu kibuga gusa na mbere yo kujya mu kibuga na nyuma yo kugisohokamo byose bishobora kumwihuta bigatuma atari ko arigiye nubwo hakenewe n'umwataka ariko umwataka arakenewe wunganira mbawumu cyangwa unamurusha wowe byaba byiza kandi ubundi cyemani yari yavuze bangahira icyumweru gitaha yatangiye kwisuka nk'umugezi wasebeye wisuka hariya umugezi wasebeye wisuka muri iki ni mu Kagera we muri Nyabarongo wanavuga no muri kiyaga cya Kivu burya Akagera na Nyabarongo ni imigezi miremire cyane sebeye inaca muri Ntuza mara muri mu Kivu inzira yayo ikagaragara mva kandi akagera mu muzabazi iyo gaciye muri Victoria karagaragara nyine nanjye nakubwiye nti wabura kuvuga ko sebe yayisuka mu Kivu ukavuga ko yisuka mu Kagera aposiyo ya Kagera bagenda bigahura ni Nyamarongo yahariye bahita yahariye ari gahenya ni gahura hano hose hano hose rwose ngiki pe cyo kumenyero karindwi wabonye ni uwo nguwo Mamadusi muri Mauritania
nimero karindwi wangu naendesha hii sozo buki mireme uri ya reshi chipe juga chine chane mwone ze moritaniyo nisi hawa na moritani sigari chipe ya gaza aliko ni nguru haba hiri mumuli swadi aliko wabio simbol amuwe nyamaze kutindi jitego hara muri covid yao nisi hemu tanga zari nga kuba za kwa tukwa ajize guri cha tukumva uitu kwa liyusu wane tuti mirare ngiri humbi jana hababo na kanunu wa menye tuvuge tuti dutangire tuyibarire mu miliyoni 500 ikoresheje giye gukoresha muri Mercato nta kanunu kagafaranga bo ndubu nibihagazo rero hano bitwaraga neza muri asa muri za kotoko amu utwaye championa o ragiri gushaka yani tasariye ati bifaranga byavuye ababo nibahenze baba wingani ba bamwe baravuze batu mudefense ni gute gurwa ibihumbi birenga ijana ariko buri yapere yaragowe yapere igura abakinnyi bamake cyangwa se basanzwe bikagaragara nabi yagura abakomeye biti basesaguye nabo niko bimera onaje amarugira ati mubona uyuri shari wa muhazi yapere mugu yewe turi mu kinyi yapere kugura mu kinyi wa muhazi ibintu byose bikoze barahinenga ari umuntu wasekeje kuri social media ariko nyine umupira arambye atabaci birukanwe ati umunyamakuru wabonye ndabe se umukino wanje amasezerano abayirukanwe yarego mukire ya mukire ibya byose niwe kitegerere niwe tureberaho yakiza akaba yima abandi baravuga ati umukire ni igisambo yaba naha bamwe nabo tumukire se uyu mukire ubundi atumariye iki ariko rero nitasa umuntu asamye none ubwo genda cyari kutubazo rero abantu bibaza bikurikira ibi ngibi ibyo kugura abakinnyi nkaba abantu baribaza bati kuzana aba bakinnyi nta zindi kipe nawe babyibajijeho zihari bakina ntibizayica ku Rwanda mpuzamahanga iyo myaka itatu uyihaye mu gihe cyose Rayon Sports iki shaka bahosaru ikiri mu teranya kanyenyeri ikiri muri ba usenge mana foste iyo vika biri itariho reka tuvuge ko yiyubaka ku kigero mutekereza mwifuzaho ikajya guhura na Marine 7 ku busa igahura na AS Kigali 5 ku busa igahura na Rayon Sports 4 ku busa igahura na Kiyovu Sports gutyo none se nyine urumva hari cyo bizaba hari urumva hari imyitozo izaba iri gukora mizimi First cyo ni kibazo buri wese yakwibaza kugira ngo championa igire ireme n'amakipe akomere n'ikipe ikomere yitware uko nyine ni rwa rugero bizaba kugira ngo rwa championa rwongera cyaje yatanze rwa Paris Saint-Germain mu Bufaransa yego uragura bahe yabahisi n'abagenzi bakomeye nibyo koko igikombe gitware ku manota menshi ubarusha kubera ko wakinye n'abari ko badahari ariko nujya ku bandi none bo bafite competition bajye bakugura nawe Espagne bagobotora ibitego bine mu rugo sibyo ubirye nuwe nabo mu Bwongereza bagukubite ni kipe yabo ya kaniko none se ugaragwe ni Newcastle reka ngwe mu rugero rwa Neymar n'urugero n'ero mu kimwe cyangwa Messi muri Paris Saint-Germain kakizenguruka aho ngaho cyangwa Messi bagera kuri Manchester United bya bikini bya byayo bigakara bikagakubika bikarimbura kwinyagamba bikakajugunya hiriya mu bisheke kubera ko baba bakaniye nyine bafite n'imbaraga n'iki byose ariko ubwo mu Faransa kaba maze karabasuzugura bishe kaba zengereje kubera gakoraho inyamakuru ikanze gasifura n'iyo muskari murahembwa menshi arimo namurikira igihugu kakwimwigira kakwiterera hejuru muri Champions League bati wakabwa wereka kwinyigiriza Timara wageze ntabwo ari mu Bufaransa ubwo ni kapere zo yoge Timara hiri Paris Saint-Germain kapere ni Simba Paris Saint-Germain kapere kapere gutyo naho anga mu Rwanda abo bakinyi ba Paris nyine kuko ari abastari bazajya baza twagiye mu kiza buduru mu kinine gete ya mu yayibi naho ni wamwe ubona gacenge neza karyoshe nkaho kandi uko munsi uzukuru gacenge bahita bakubitaga biroze ta amakarita y'umutuku atanye ukarimbura vuga te urimo uravuna umustari wa pe na mwaje mvuga ngo sefo zaje kari arajya mukubita ikarita y'umutuku we bari mu 15 ni tanya ati batwibyira karita si ya hiyo yose ko ari iki oya ariko abasefuzi nabo ubwo nibazi nibazamura oya nibo yasitse ko byageze arakubwira ngo uwo mukinyi abameze nka ari protege urumva akabaryosha n'umupira no kuba n'ibyo ngibyo byo kuba yaraguzwa hehe Neymar ntiyagendaga agacira abantu muri za Olympique de Marseille akamucira rwose kumugaragara amwe ati wowe murankora mu mustari akoraho Beckham urabizi uburyo asuzugura gacyaje kigerayo ibyo rero nubundi birangira wowe wabaguze nubundi rimwe na rimwe ntacyo bikumariye ku Rwanda mpuzamahanga na
amakipe n'andi nasaranga mubone gatufaranga urumva tubone competition ariko peri nani kifite kubikoraho iyo nta kizabikora ni leta wenda yavuga iti izi kipe sezo zikennye ariko yanabikoraho gute se aperi ntiyabikoraho nk'izina nka peri nk'ubu burya hari aho nabumvise abantu bayivugiriza induru ngo yatangiye gusesagura iyo yabyifuza none da uremeza ko isesagura cyane mu gusesagura none niba ari ibya yose cyaho nawe umuntu wowe urabizi wagiye ubabwira ati none urimo gukangura aperi kugira abanyamahanga n'ubundi izagaruka igura utagura niko uri kumbaza ngo urasesagura kudasesagura ibyanjye ariko urasesengura nsesengura ntusesenguze twende niyo niyo tuvuga bijyanye na shampiyona yacu itari balanse ushobora kuvuga ko isesagura kuko nyine abigiye gukina nabo ntacyo bafite n'ubundi bivuze ko ishatse yazana abari abada umuntu arabisobanura gute niyo mpamvu nanjye nakubwiraga nti abayobozi bayo bamwe na bamwe bakoze ubuvugizi kuko turabizi ko hari aho bajyaga bahamagara amakipe agafashwa ntibabikore gutyo naho ubundi nibatabikora gutyo bagakomeza kubaka ikipe yabo aperi ibyo ntabyo yakora ibyo se aperi uburyo ukunda guhangana nawe se aperi yakwifuza ko rero siporo yabikomeye ntarazajya ejo bundi se wavuga guti kurombo renga baratebyaga babwira polisi bati reyi batwara umukinnyi ariko nyine ntacyo mpamvu mubwira igihari nanjye nicyo mvuga ko aperi ubutumwa leta ni leta aperi kuyibwira ibyo aperi iba yifuza ko rero yaba iri no hasi ubwo idashoboye aperi yakwifuza ko kiyovi iri hasi niko mutaza iyo reyali madidi igiye kugura ntabwo ireba ngo barisa mbwira kereye cyangwa mbese gutya aperi irashaka ibikorwa wageze ngo iyo ubwiye leta ninde ujyayo ninde watinyuka atari abantu ba peri bakuvugiye ntabwo byashoboka ariko icyo rero oya abakuru ba peri nabo barebera umupira abagore bariho n'ibyatsi nabo bababwire aperi ntabwo barebera umupira reka noneho tubivuge mu izina ryabyo ngo nicyo uri gushaka ntaba ntabwo meya w'umujyi wa kigali yakwibwiriza kuzamura ariko afanda amuhamagaye ngo ashake ikipe kiza ryinshi aya makipe yatitira yahita ahubwo yahita afande yamuhamagaye nyine niyo tujyana bisesenguro nabyo nicyo nshaka ko tubivuga mu izina rero urumva bafande nimuwe na aperi ikomeye ngo izindi nazo zigende kuko nayo yazakigali ikina yonyine umupira wacu uko uteye ntimukeneye ko bavana bazaza ugatsinda bihindwa ejo bagahita bagenda ngo uri kubwira leta umupira wacu uko uteye ntabwo minisitiri uyu murongo mwajemo ni sawa cyane aho ngaho rwose minisitiri yabwira umujyi wa kigali ngo ngere amafaranga ntabwo yabikora ariko uhagarariye ingabo mu mujyi wa kigali ubutumwa uhagarariye ingabo mu mujyi wa kigali abo bagiye yabwira meya ati shaka ishaho bajye tuyikura ariko iracipa ibiro urabyemera wundi naho rero guverineri w'iburasirazuba gihari nyawe wihagararagaho ikipe zabagaho neza nta n'undi ni nyawe wa muntu nyawe nyine ariko none z'izo kipe ko zitangiye kurira inzara agiye undi nuko nyine nyine ntashyiremo akabaraga ke hamagara ushinzwe ingabo aho ngaho tumutanga avuga ati yabibwira ushinzwe ubwo ingabo kubera ko uwo bugeraho direkiti oya ntabwo tuzasaba CDS kujya kubwira amakipe ariko uhagarariye ingabo avuga ati imyidagaduro hano nigenda nabi umutekano uzapfa ubu uhagarariye ingabo ushobora gusanga iby'imipira wenda nawe nta jambo rikomeye afite nyuma ya jenoside amakipe yabayeho yari ingabo yatsemaga azamura erega wari ubwiye ababwirwa hari abafata icyemezo bakavuga bati ntabwo CDS afata icyo cyemezo cy'amakipe meya aba afite umushinga w'ingabo sinabaguza n'abandi nyine ingabo zikomeye izo uhagarariye ingabo muri bari burasirazuba afite ijambo kuko myidagaduro mu mutekano iyo wapfuye abaturage bivovota banywa izo mogi mu mutekano wapfuye ariko bafite imyidagaduro ahantu bajya kubyinira bavuga wikendi turayitaramira aha ntaha turakira rero ubwo ubishinze abashinzwe ingabo nabo bagenda bakora ubwo buvugizi oke nibyo reka twamamaze saa tanu zirageze tuzajya tuza mu kanya kuko nayo raporo atanga y'umutekano reka tuza mu kanya ni mujye kure iracyari isibo FM saa tanu ni Kigali rwose turaje tunareba ya peri turasohokamo imyitozo barimo bakirema baragarutse hanyuma duhite twerekeza no muri reyo siporo turebe uko bimeze